Wibuke n'agasukari ko kongeramo mwana. Wibuke agasukari. Tugende rero nabiza. Ariko wowe afande ni umuntu w'umwana, ni igitambambuga. Ni igitambambuga ko icyo udatekereza. Afande se yaba igitambambuga gute? Ibikombe biri. Ibikombe biri. Uzana n'agateremusi. Uzana n'agateremusi. Twari tubisize. Noneho irashyushye mwana nyagasani. Ese kuki utashyizemo igikarito? Nta kibazo cyagenda. Fatisha nyine ku gisarubeti. Ku gisarubeti. Kangire gutya. Fataho na gutya. Irashyushye ariko fande mani akangubwiza ukuri fande tugomba guhindura imikorere. Iki kigo ntabwo wakibamo. Yaratwishe. Yaratumaze neza nagiye mana. Ko ni wawe wanyoshyaga. Ariko fande tugomba kwitwara neza muri iyi minsi. Sibyo? Kugira ngo za gahunda tujye tubona uko tuzizahura. Erega reka nkubwire ukuri, aya mabuye y'agaciro ari muri iri shyamba nyine bica nibyo bizadukiza. Aba bafande birasa kubana nabo turi bakagira ngo uri ikidebiri, ntibazi icyakugenza, bazi ko tugenzwa no kurya. Uzane n'agateremunsi, uzane n'agateremunsi, sibyo? Fane, faneke. Wibuke n'agasukari ko kongeramo mwana. Wibuke agasukari. Mwana nyagasani we. Mwana nyagasani. Mitsu. Mitsu. Unumye ibikombe none ni ibi bintu uhita ukora. Mitsu, kutavuga. Kutavuga, reba ibintu ukoze. Urijijisha mu biki hagarara ahangaha imbere yawe. Kandi nawe ndebe ibintu akoze. N'uyu se? Se kandi turamubwira ngo iki ko ari we wamwizaniye. Turamushyira imigati yonyine. Yayora aya mata, yayora aya mata ubugoye, yayora yasubize mu. Ayo mata ayayoye wayashyira fande wowe? Nta yayore nyine. Urayashyira fande se? Yayore. Wowe uri muzima. Cyangwa ubona kubera uri kumwe na fande biguha uburenganzira bwo. Waraje hano mu kigo warakiyogoje, wumvise ko uri umuntu wahataje, wumvise ko uri umuntu wahataje nyine to. Ugomba gukora ibintu byose ushaka. Ngaho yirya. Yirya noneho, yigeze nyine. Kandi wasanga ari nawe wari buyirye yo. Yigeze yirya noneho. Utavuga ariko bite cyane. Abaruhira n'umurangiza. Yayore amata. Yayore noneho. Kandi none aratwirukana pe. Ngaho ejo twabyukiye ku bigenze bituma. Ara ndi kukubwira ngo ushyiremo agasukari. Niba avuye haje nk'iyagatera. Se we bite byawe yora y'amata. Ntabwo ari yora y'amata yashyiramo hano. Yayore. Ntabwo nabishakaga. Ntiwabishakaga n'ubundi yayora utabishaka ariko yayora. Uyashyubize amahano cyangwa tugende kwa fande. Ubwira fande ngo amata wari ugiye kunywa. Amata wari ugiye kunywa Mitsutsu yari ayafite ndayamena. Nyamena atari ko. Nyine umubwire ngo amata wari ugiye kunywa ndayamenye kugira ngo ubure ayunywe. Genda ubimubwire duherekeze. Si umwamba bari. Cyangwa babaze kwa muganga ikiguzi. Tukubabarira. None gusa kugira ngo tugura ndi none se fande turabwira ngo imigati waguze urayirira. Aha ngaho hamaze icyumweru. Nuraducangamo n'akantu kamwe. Agatriplexi kamwe tuvuga ngo uducanzemo akantu. Mvuko unavuze ngo turamubwira ngo ko yakamye. Wumve. Wawe wajya ukabimubwira. Duherekeze nawe ubimubwire ngo amata batetse ngo yakamye. Twatekeye mu butaka se. Umva nkubwire ikindi kintu kimwe. Twaje hano turaba kwikwi bari guca inkoro turi gushaka amafaranga. Ukeka ko umukwe yagera akajya imbere y'umufana akamubwira ngo amafata ngo yamenye. Noneho baba barakwikwise biki. Ikintu kirenze twaje tumubwira ko twabyize guteka. Ni gute dufite agakama kandi warabyigiye ku buryo ashiramo. Umaze hano icyumweru hafi ibyumweru bibiri nturaducangamo n'akantu ngo ngo tubwire wenda tuvuga ati wenda agatriplexi kamwe byibuze ngo tubone naho izo mbabazi zihera. Wirirwa tureba nk'ikimbwa duha igihano kubera ngo yirirwa yirukanka muri ba fande gusa. Tugateka ukarya imiceri inkoko. Imyotsi iri guturira mu maso. Habe ni umuntu. Ngaho tubwire noneho. Ducangamo akantu natwe. Abafana bose turahita twemera umushahara tugura ndi. Ariko natwe byibura ubundi se wari ugiye? Yari agiye kubongera. Natwe rero gira. Litiro. Amata na hano bwashiva mu Rwanda. Ariko kuva Libya. Ubu ni nka peteroli. Aya ngaya ni ayandi yo muri Ukraine. Ubu ni ari kuva Libya. Ducangamo agatiripuregisi. Diripuregisi kamwe kamwe. Nze mujye kuyagura muyamushyire none bajya muri deni. Tukayagura utarabikora. Nta bintu by'imbabazi agomba ubwo nimba yanze kuduha byo kuvuga ngo yakamye twe twarize guteka. Kandi imbabazi twakubwiye. Aho nawe ndebe. Sugeze twamubwire ngaze ntago yumva. Akubura hawa we n'abari abahungu basigaye bapanga ibiki. Nanjye ndi kubona hasigaye harimo urundurundo akazi kari kugenda kangirika. Akari akagabo k'agasaza ariko gasigaye gafunga umutwe muri iyi minsi. Ikibazo cyabo tugiye kukigaho vuba ngaha. Nta bintu byo kukubabarira. Se twavuga ngo gute ko amata yakamye twe twarize guteka. Imbabazi nizo bafande bose barabazengurutse. Ngaho ugira ikintu ukora rero. Ubwo rero nawe uri kubyumva. Kandi rega nta nubwo ari ibintu. Fane kavaringa ibi bintu. Kavaringa ibi bintu mu byumvikane nk'abantu bakuru. Nawe rega ari kubyumva. Umva ngubwire. Awa. Oui. Mitsutsu yanze konza. We Mitsutsu. Awa ni kibazo? Eh? Afande hari ikibazo kiri ku kavaringa. Tuvuga ko wamenye amata bari bunywe ntuhure. Hari ikibazo kiri ku kavaringa kugira ngo ko cyarangira. Ikibazo kingwino hano. Nabibavuga. Kavaringira aha. Fone nawe ntagucika dizina yiwe. Ndamenya ko reka natwe turabazirikare mu bundi buryo. None se dukora mu gisirikare twebwe. Imana genda. Ufite nk'igikihe ariko ntabwo. Mva ngiye nkubwirire ukuntu bigomba kugenda. Si amata umennye se? Siyagura amafaranga se? Twebwe turayagura kuko ejo baraduhembye. Ariko birasaba ko urabizi bafande bose waragiye urubaha baratukura. Afande arambaza ikintu twaturimo ahangaha. Kandi wowe uramubwira nyine ko wari uri gusa kubabwira ngo tuzane ibyo kurya vuba vuba. Ariko wowe natwe duhe. Bite shamuze? Ni sawa fande. Hanyuma ko mbona mutwicishije inzara? Hari habaye iki? Hari habaye iki? Natwe duhe. Nawe n'umuntu mukuru wa. Vuga nkatwe nk'abasirikare nako natwe rega sese dukora mu kigo turi abasirikare. Ngamumbabarire nyine. Nyine natwe uraduha. Tutikureho. Ase mwese ndabaha nangiye no kwiyebera afande kwe. Ahubwo rero gura amata y'abana. Hari habaye iki? Hari ikihe kibazo? Hariya habaye iki? Niko turi kukubaza. Uriya mukobwa. Hawa. Yego. Narinjiriye ibyo kurya bose. Afande. Mushyiriye amata, mushyiriye imigati. Sinzi aho hantu ahubutse, ahantu avuye niba ari mwobo nyakuzana mu kanwa, ahantu yose ahita yahubanganya yose, abarayabogoye. Manguke? Abarayabogoye. Ariko ubundi wowe ufite ubwenge. Njyewe mbatekera ibiryo bigashya, nkashyira ku isahani mukarya, nkakufurira inkweto, nkazihanagura, uriho unkubita inkoni mu mutwe. Mfite ubwenge. N'igihe bakurakariye kandi twebwe ni ukujya tuhora tugutamo. Ngaho n'ubundi ifiriti ya mbere ni wowe. N'undi reka ngende ngowe ntago kivaho. Ariko ntuzabivuge. Nawe nyine nawe uramura. None se nabimbaza yahita ngereka ko ari igihe wayamenye. Iyo utekereje neza ukabona ubona ubwonko bwawe bukora neza. Ibiryo ni wowe ubimenye cyangwa ni uriya mukobwa ubimenye. Ntabwo njya mwizera. Niba ari shitani wamukoreyemo. Niba fanda yabibaye akamuzengereza kamukubita mu bwonko akagasonga mu kanwa. Do arabimenye. Sasa namwe muri abantu b'abagabo uko muza fande ndagenda mu bwenge biriya ngo byamenetse. Kutunaniye utangiye kwangiza. Kutunaniye yego uradutekeye turabikunze. Ese turabibonye? Nibyo nanjye ndi kukubwira. Afande wamuhaye ni nari mbimushyiriye. Bimushyire rero. Ayabimenye uriya mukobwa. Uriya mukobwa muri guhamagara. Yari umukano kanyu. Sicyo kintu namutumye muhagarika hariya. Ntugaterana amagambo natwe. Ege urabizi ko ujyo njya nguha wanyishyuye. Urahita uyaguramo amata yo wari kumwishyura. Noneho we arahita bimbaza. None bagenda kumuhata imihini. Ariko nawe niyo wanamwihorera. Twambwira ko nyine wayaguze. Twikinga. Mujye muri kiriya. Uriya mukobwa ni mwe mwamwizaniye. Ubundi wa mukobwa ni utaza mu kigo. Mwanya afanda akajya musanga amwe wowe ko ntarabona uzana umuvandimwe. Ko numva uri kwinjira muri business z'akazi gusa. Ko numva uri kwinjira muri business z'akazi. Okay. Umukobwa araja amenya ibiryo arabyangije araduteranyije twari tubanye neza. Ntago tubanye nabi ariko umukobwa amenya ibiryo cyangwa umenya ibiryo. Ni ubimenye. Umva tunganya ibyo bintu. Bishyire ku murongo vuba vuba. Gira vite courage. Genda ushyira fandi ibyo kurya bya mu gitondo. Uri kunyumva neza Mitsu? Mitsutsu birumvikana. Uri kunyumva? Byo bakubwira wabyumvisha. Mitsutsu. Yego, ubundi niwe twumvikana. Ubundi niwe twumvikana tonto. Gerageza kiriya kibazo cyose gitunganye kandi bishyire ku murongo. Shyira ibiryo fande. Genda tubone ibiryo inde mike cyane. Inde? Fande. Afande. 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 Courage. Mitsu utazirukanwa sha. Courage Mitsutsu. Jya wumva ibyo bakubwira. Jya wumva ibyo bakubwira. Bagushyizemo amashanyarazi mu maguru ushaka kutagenda. Afande. Uriya mukobwa ayenye. Nutabigura. Ndagukora nk'ibyo bajya bagukorera nawe.